Banyarwanda namwe nshuti z'u Rwanda muhawe ikaze kuri Radio Iteme umuyoboro w'urunana n'Abanyarwanda ruharanira impinduka Radio Iteme imbaraga z'ijambo wapenzi wananchi wa Rwanda ndugu na marafiki wa Rwanda munakaribishwa nyote kuisikiliza Radio Iteme mtandao wa chama cha muungano wa Banyarwanda kinachopigania mapinduzi Radio Iteme nguvu ya kauli karibuni sana Banyarwanda kazi banyarwanda bakunzi baradio iteme ndamwe banyamuryango n'abanyarwanda n'impinduka nongeye kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana aho muri hose muri kumwe na Ashire Kamana ndetse n'abandi bantu babiri dusanzwe dukorana harimo David Kayitare na Patrick Ngabo uyu munsi tuje kubaganiriza nk'ibisanzwe ku bibazo birebana n'imibereho myiza y'umuturage ibibazo cyane cyane byiganjemo iby'ubukene byumvikane ko ubukene bugira ingaruka nyinshi muri izo ngaruka habamo inzara igwingira inzara igwingira ku bana bagikura inzara ku bantu bakuru mwagiye mubona abasaza bagiye bataka inzara bavuga bati nimutadutabara mu mezi abiri turadupfuye mwabonye aho urubyiruko ruvuga ruti hejuru yo kuba tudafite n'imirimo n'inzara iratwishe mwumvise ubuhamya bwa Patrick Ngabo aho yagiye avuga ibibazo byamubayeho kandi bijyanye n'inzara mwumvise David Kayitare nawe atubwira ibibazo by'inzara yahuye nabyo yanaduhaye n'ubuhamya cyangwa se aduha amakuru y'ukuntu muri gereza abantu bahabwa igikombe kimwe cy'imvungure kandi mu by'ukuri iyo umuntu ari muri gereza aba ari mu maboko ya leta abagomba gufatwa neza na leta bikurikije icyo aba scientifique cyangwa se bikurikije uko abantu babona uburyo ubuzima bw'umuntu bwagombye kubungabungwa ahangaha icyo ushaka kuvuga ni uko iyo bavuze bati umwana agomba kujya gatatu ku munsi agafata amagi agafata imbuto hari impamvu baba babivuze n'umuntu mukuru baravuga batagomba kujya imboga akajya akanyama akajya ibinyamafufu cyangwa ibindi byose hari impamvu baba babijyanye no kugira ngo umuntu akomeze kugira ubuzima bwiza kandi byumvikana ko igihugu kirimo abantu bafite ubuzima bwiza abantu babasha kujya kwihaza mu biribwa ni igihugu kinatera imbere kuko abantu barakora baba bafite imbaraga bakanezerwa ariko mwabonye ibyegeranyo by'u Rwanda birebana n'u Rwanda bivuga yuko u Rwanda ruri mu bihugu bitanu bifite abaturage batishimye ku isi ibyo byose biterwa n'ubukene n'inzara hejuru y'ibyo byose
nubwo taza kubiganiraho hari igitugu gikomeye cyane giterwa na FPR yewe na Perezida Kagame ibyo byo mwese murabizi ntago ari nutaza gusubiramo tatinze rero ndagira ngo maze numve niba mikro yaba bavandimwe ikora cyangwa mikro zabo zikora hanyuma tujye mu kiganiro nyirizina cyo kubwira urubyiruko ikibazo cy'inzara gikomeje kuba ingutu muri kira gihugu uko gihagaze ubu ngubu baraduha ubuhamya baraduha n'ingero z'ibyo babonye nyuma yaho turaza gutekereza aho tuza kuvuga iki kibazo cyakemurwa gute nubwo abenshi muzi umuti ariko turaza nabyo kubijyana ubwo kamaze no kwenera David Kayitare uranyumva uri kuri mute David uravugira kuri mute sorry ndakumva vandimwe ndagusuhuza cyane ndagushimira ko wongeye kudutumira ndasuhuza n'umuvandimwe Patrick Ngabo ndabifuriza ibihe byiza no kugira ikiganiro cyiza ndanasuhuza n'abanyarwanda bari hano mu gihugu bari mu burasirazuba bari bice bitandukanye byo mu Rwanda hano ndasuhuza n'abandi bari hanze y'u Rwanda bari muri diaspora abatwumva n'abazatwumva bose ndabifuriza kumererwa neza ndabifuriza kugira amahoro murakoze nagusubiza ijambo urakoze cyane muvandimwe David kandi nongere nshimangira ubutwari bwawe bw'uko utinyuka ukavuga ibibazo abanyagihugu bafite abaturage bafite ukavuga n'icyo utekereza ku ntandaro cyangwa se ku aho ibyo bibazo bituruka urabivuga ubwo rero ndagushimira cyane nawe kuba tukiri kumwe hanyuma reka numve umuvandimwe Patrick Ngabo niba unyumva wasuza abadukurikiye hanyuma tukaza gutanga ikiganiro mu kanya nanjye ndakumva neza cyane kandi ndagusuje n'abandi bose badukurikiye aho baherereye hose badutega amatwi bumve ibibazo urubyiruko rufite kandi twizere neza ko tuza kubana neza nabo muri rusange ndumva aricyo nababwira muri aka kanya Ngabo kandi nawe nshimangira ubutwari bwawe ku buhamya waduhaye mu minsi ishize harimo ubutwari ariko harimo no gukunda igihugu byanyuze kuko ntabwo akibeshyera ntabwo gihimbira ibintu byiza kidafite avuga ibibazo nyakuri by'igihugu hanyuma bikabonerwa umuti cyangwa se bigashakirwa umuti urambye ubwo rero mwembi ndabashimira cyane kuri ubwo butwari mukomerezaho kandi ngira ngo mbabwire hamwe n'abadukurikiye ko ibi bikorwa muri mu gukora biratanga umusaruro kuko ubu ngubu hari abandi bantu mwambwiye ko hari ababandikiye ariko nanjye hari abanyandikiye n'uyu munsi ndabonye abantu batatu banyandikiye bansaba kuzaza mu biganiro ibingibi turi mu gukora kugira ngo bavuge ibibazo by'ubukene bafite bavuge ibibazo by'inzara bafite bavuge n'ibibazo by'akarengane bahura nako abantu bashinjwa ibintu by'ibinyoma bagafungwa amezi cyangwa umwaka kandi nta perezida ryakozwe barahari benshi bagenda batinyuka kuvuga ibibazo byabo ibi kandi mu byumve n'uburenganzira bw'umuntu bwanditse mu itegeko nshinga tugenderaho kuko ubutegetsi mu busanzwe bugomba kuba bushingiye ku nyungu z'abaturage bitari ibyo ngibyo abari ubutegetsi bukorera abantu ku giti cyabo ibyo rero niba ariko bimeze mu Rwanda nako ni nako bimeze mu Rwanda tuzakomeza kubyamagana niba ngombwa kandi ababishoboye tuzabirwanya ubwo rero ntatinze ndagira ngo ngaruke ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi ikibazo cy'inzara inzara iyo tuvuga inzara harimo kubura amikoro yatuma ubasha kujya ku isoko ngo uhahe harimo no kuba ushobora kubuta akazi ariko uhembwa amafaranga make cyane atuma ubushobozi mu buryo bw'amikoro butangana n'ibiciro biri ku masoko
hakabamo n'abadafite ikintu na kimwe batabasha guhinga cyangwa se babwirizwa guhinga ibintu runaka bitabafitiye akamaro. Ibyo byose biraza bigatera ikibazo cy'inzara yugarije urubyiruko. Urubyiruko ni wo mubare munini w'abanyarwanda dufite mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ariko nta kazi, ireme ry'uburezi ryarapfuye, hakaza n'icyo kibazo cy'inzara. Kuba nta kazi gahari bituma abantu batabona batabona amafaranga cyangwa se amikoro yatuma bajya ku masoko ngo bahaye ibyo kurya. Byose rero yubuze ibyo kurya, inzara irakwica bikagira n'ingaruka. Reka mpere kuri kumuvandimwe Patrick Ngabo, utubwire iki kibazo cy'inzara ukuntu cyifashe mu rubyiruko mu Rwanda. Ijambo ni ryawe. Murakoze cyane. Buriya nubwo ari tuvuga ibintu nyine rimwe na rimwe abantu bakagira ngo wenda kuba turi kubivuga hari inyungu bindi tubifitemo cyangwa hari ikindi kintu kiba gitumye tubivuga, ariko bamwe na bamwe buri umuntu wariwe n'inzara cyangwa umuntu wabayeho mu buzima bubi atari ku mpamvu ziwe bwite, ahubwo bitewe wenda wenda n'ubuyobozi bubi, bitewe n'ikintu runaka atateguye kugira ngo kimubeho cyangwa kibe cyaba ku bandi, birababaza cyane pe. Niyo mpamvu njye ntabwo nshobora kwishimira kubona umwana mugenzi wanjye cyangwa umwana w'umusore mugenzi wanjye abayeho mu buzima bubi, kuko utarariwe n'inzara byo ntago azamenya n'icyo gikomere. Nk'ibi tuvuga abana mu bayobozi bibereye i Kigali mu Kacyiru, bibereye za Nyarutarama, arimo Nyarutarama wasanga barimo bavuye koga utuzi dushyushye bameze neza, umwana uramubwira iby'inzara arabizi. Umwana mutegereje ko azaza kuvugira bagenzi biwe baba muri za Nyamagabe na za Nyamasheke za Burera, reka reka umwana wa gitifu azi inzara nta nzara, niyo yaba arayigeze arayibagirwa. Ariko nkatwe tuba twarakuriye mu buzima bubi, ubuyobozi buturebera tugakuramo ubwo buzima bubi, tukaribwa n'inzara tukagira gute, naho tugeze tukaba tukiyefite iyo nzara. Nta hantu tubona ko ubuyobozi buri kuganisha igihugu cyangwa buri kuganisha urubyiruko ngo iyo nzara dufite izashire. Ntabwo ugomeza ngo wicare ugomeze ubirebere gusa, ntabwo ibyo bintu ngiye muri njye numva ko ibyo bintu nyine bitanshimisha, ntabwo nagomeza kubirebera, ntabwo nabishobora. Muri make icyo nari nshatse kuganishaho ni uko abantu batazabyemera mu Rwanda hari ibintu bimwe na bimwe bigomba gukemurwa cyangwa bigomba gukorwa, urubyiruko rukabona akazi rugakora. Narabivuze n'ubushize, ibyo urubyiruko mu gihe batari kurukorera ibyo rukeneye ubakigereza nini zo kubafungiramo abanywe urumogi abibye abagize gute, nka Stade Amahoro bayivugura ariko bashyiramo n'amakasha n'indani kuko bazabafunga ari benshi, kandi uko urubyiruko rugenda rubibyigomeka ku gihugu niko n'umutekano muke uzagerwa mu nshingo z'igihugu. Ndatanga urugero nihereyo, njyewe nakuze ndya ibijumba, njya n'ibyo bishyimbo nabyo ukakibona ariko cyavunye umubyeyi wawe, naho kibonekeye kikamurekera amasaha wenda nka saa munani saa cyenda wajyaga kuzikombeza, twajyaga tujya ku ishuri ngo kwiga igitondo n'ikigoroba, ukava ku ishuri mu gitondo ukaza ugutashyanye n'abandi bana bo basirimu bo bakire, we akahagera ahita arya aruhuka iminota nk'icumi asubira ku ishuri, noneho ukaza arimo ugasanga nk'ibijumba aribwo barimo barabironga akaba aribo batuma urukoma rwo gupfundikira ibyo bijumba. Mwumva agahinda abantu twarakuranye ibyo bijumba, inkwi rimwe na rimwe zikaba ari zibura mucanye nk'ibishara kugira ngo ibyo bijumba bizashye biratwara igihe kinini, n'ubu nasubira ku ishuri urasanga abandi binjiye bose igitubura kiriye tayari agahinda gakabije kaba kagutangiye, kuko ntuzishima uzabona ubuzima abandi bo baje kare nta kibazo bafite bo wakererewe, ndetse uri umwana ziga afate nk'abandi bana, hari umwana ngo yizimya imyaka ibiri itatu aracikirije abaye ikirara muri karitsiye atangiye kujya abumba amatafari y'abakire, atangiye kujya yikorera imizigo asunika amagare mu giturage. Ubwo umwana nk'uwo ngo tuba tumupoteje nk'igihugu, abagiye bavuye mu mubare w'abasore, uwo mwana ni ugushaka kureba bigoye.
arindi babo ngo bapara basongarere nyine babirangiye batatu mutakara kandi benshi kwanje ntaragiye mu rwo kigare nuko gusimana hari yangumirirwe ntiza akakuka ndi kuvugira kuko yarakamwe ngo makugakoresha wenda abandi bagenzi banjye barimo baravuka cyangwa barimo barakura ubu ngubu akazabagira kamwe gusa mu Rwanda nebakabivuga ngo ntabwo duheruka n'uduhorayo kuko ntabwo umubiri wanjye ni waba utariyo ariko ibitekerezo byanjye n'ubwonko bwanjye bugomba kuba buryo babuhicaye kandi tuvugana n'abantu bakusobanurira kuko ati yewe inzara iranyije bimeze gutya na gutya kandi ugasanga umuvandimwe ari kubikubyira ibintu bitakubyira n'abantu bane batanu ntaba ari ukuri si umwana ngo arize yararangije ngo yize tekinike ngo yize ngo mekanike umuntu utabwira ngo nafungure iki kintu iki n'iki ku modoka ngo agishobore si uko atabyize yarabyize ariko abyigishwa nabi nta kamaro byari byakamugiriye ahubwo bareka abashoramari bafite amafaranga aribo twavugaga hari abantu bafite imitungo mu gihugu mu Rwanda bazana imari bashore baheze urubyiruko akazi rukore mu nganda zabo bareka gufungira abantu inganda bari barwigara mva ngo babasenye amazu bagize gute ese ni umusenyeri inzu umwana ukiri mutoya nabona uri gusenya iyo nzu we ubwo umunsi yazigera agira n'ishyaka ryo gukora ngo avuge ngo nanjye ngo nzubake inzu nkiriya kandi abona ari indi barimo barasenya imeze nk'iyaga kazubatse nacyo ni indi mbogamizi urubyiruko duhura narwo ariko inzara yo irahari inzara mu magufa ndetse ureka barabaza bibi gusa ngiye mvuze inzara muze muyumva neza ntabwo ari inzara ifitwe na Kagame ifitwe n'abana biwe ifitwe n'abayobozi ba Mporiki ifite abana ba minisitiri oya iyo nta nzara bafite inzara ifitwe n'urubyiruko abantu ba rubanda rugufi b'inzara barayifite ndetse inzara ikabije inzara iri kuba ryiri mu misokoro kandi iyo nzara nibagomezamo ikagomeza ikabazamuka mu rubyiruko ntirubone icyo rwukora ndagarahiye ku mana mu ijuru iyo nzara izazana izakora igitangaza mu gihugu hari ikintu kizahaba kandi nikihaba kugira ngo iki kintu kizaze gukemuka kizaba kigoye sindaguje singize gute gusa nanjye ibintu ubu byose yabibona yabishyira mu gaciro akabibona kuko njye sinshaka kumva ukuntu ngenza ndeba nk'abana twakuranye muri karitsiye ndabivuze gusa umwana afite imyaka 22 angana nk'umwana w'imyaka 13 hagikuriro ntaki ni inzara si we atari inzara ni iki haba bagira ngo hari tubivuge hari iyo tugiye ku kibazo ngewe cy'urubyiruko rudafite akazi rufite ubushomeri bwo biranambabaza cyane nge birananjya pe biranjya kunyira atanga ingero rimwe kabiri gatatu kane gatanu niyo bamagari kara kuri podiyumu kwa mirongo itanu ingero z'abantu 500 cyangwa ahantu zi 50 hari ubukene buvuga hari urubyiruko rudafite akazi hari urubyiruko rutiga hari urubyiruko rudafite icyo rwigejejeho cyangwa rudafite icyo rwakimarira ntahavuga ngewe narazengurutse igihugu narakizengurutse mu buzima bw'inagiye mbamo nk'abantu hari abanyarwanda ariko twumva bazanatwumva neza bazabishyira mu gaciro tuvuge mu karere ka Muhanga muze za Mushishiro umanuke za Nyabinoni za Nyabikenya za Kabacuzi uzusanga abantu bahariya iyo umwana adafite atavutse mu muryango bamwe bita ngo bakunga ubujumba bafite intoki bafite iki umwana we ngo yigishwe n'ababyeyi biwe bamujyane kwiga za tekiniki bamujyane i Muhanga mu mujyi yigire utwo tuntu akurire bamushakire perime twari imodoka cyangwa twari moto abo umugabo nk'abana biba birangiye hariya rwo mu cyaro kabisa ubayo ukennye none kugira ngo ukene ku kibazo cy'amafaranga ukene no mu bwonko no mu mitekerereze uhoraho gutekereza donc ugasanga nyine bo abibereye i Kigali bo mu bayobozi bo babayeho neza nta kibazo bafite gusa umwana w'umusore w'imyaka 17-19 uri hano mu giturage utarize utazi n'ikintu na kimwe utazi n'icyo azira muzagahonyorwa ahubwo n'ubuyobozi bwakabugize ngo icyo bwamumariye ngo iyo myuga bazabeshya ngo bajyanye ngo ketchup umuriro wo kwigisha ketchup wo kazaba bagiye bareka tuvuge ukuri tubyoze uko gihari ahubwo noneho aho tugiye kujya tugera tugiye kujya tubahereza dukangura urubyiruko kwirwanaho rugashaka uburyo rugomba gutera imbere cyangwa rugomba kubaho ibyo ubuyobozi buvuga ko bubakorera nimba bazi ko butabakorera bagomba ndavuga gute
bita mu gisikare babona kuraramika bavuge batobore bavuge nabo ubuyobozi bubona ko ibyo burwa bubeshya abantu ahubwo butabikora nabo ubuyobozi nimba kuko bubakunda buzaba bugenda njya numva umusaza yagiye mu giturage akavuga ngo abayobozi ngo ntibakoze ibi ngibi ntibakoze ibi yewe nimba ko ari abayobozi babi ajya abimenya ko nta abimenye nimba azanumva ino rikoda abimenye ngo nta bayobozi afite urubyiruko rw'iyoboye rufite inzara kandi iyo nzara nigumeza kuturya twebwe nk'urubyiruko tutabaye mu buryo twakagombye kubamo kandi igihugu gifite amafaranga akirwa gitanga ngo za miliyari ngo akanjya numva ko batanze ngo mu kigega ngo niba ari ngo cy'umuzungu niba ngo cyo gufasha iki ngo miliyari 30 nyine 200,000 ngo nkora ka bizinesi ngo mbeho birumbye biza bintanu ngo Rwanda ngo rwateguye igitaramo ngo niba cyo kugira gute ngo kizatwara ngo miliyoni 800 gute iwacu muri karitsiye nta muhanda uhaba wacamo imodoka ngo ngijye gutwara umucanga mu gishanga ngo tubone akazi nta muhanda uhari wacamo ngo abaturage ngo bagire icyo twigezaho ngo tudake dutere imbere ibyo ni ibintu baza kuvanga urubyiruko ngo izo nama runaka zabaye ngo zizatugirira akamaro twebwe nk'urubyiruko ibyo nta kamaro tubifitemo ngo twiyemo urwango rwemeje ngo gutanga amafaranga mu kigega cya EAC ngo cyo kurwanya ngo M23 muri Congo M23 iratureba twebwe kifite ibyo rwanira bibireba ku giti cyabo muri Congo yayo mafaranga birwa batakaza kugira ngo bafashe urubyiruko bagira icyo bigezaho abadafite ubushobozi bwo kwivuza bavuzwe uzo abantu bari gupfa mu bitaro badafite za mituweli kuko badafite ubushobozi bwo kuba bazishyura ariko ngo cyatanze ngo miliyoni ngo 700,000 ngo miliyoni 700,000 ibyo bigega ngiye baza batanga amafaranga nibyo bisa bintangaza kabisa kuvuga ngo rwaguze ngo ibiniza numva ngo rwaguze ngo indege ngo zinambara ngo rwaguze ngo za drone ngo izo drone zijya he urubyiruko turimo abana b'abasore hariya mu Rwanda n'inkumi barimo barateseka bamwe barimo barajya mu biyobyabwenge kugira ngo bashake amafaranga biteze imbere bagafungwa mu magereza ntago ari byo ngeza mbivuga ngo ntago ari byo niyo naba ndi hari i Kigali nahagarara muri stade nkavuga ngo ntago ari byo nkabisubiramo 100% ntago ari byo urubyiruko ko inzara iratwishe ababyeyi ba oya rwose ntabwo warengeje igihe nagira gusa ngira akantu nkubaza kugira ngo n'ikiganiro cyumvikane neza ibintu uri mu kuvuga uranabivuga umuntu akumva ko ufite agahinda kandi natwe agahinda turagafite kumva ibyo bintu bikorwa uranatoboye uvuga ikibazo nyamukuru aho kiri ukuntu igihugu cyangwa se ukuntu leta ishinzwe kuzamura imibereho myiza y'umuturage cyane cyane urubyiruko igira cye igafata amafaranga y'igihugu ikayashyira ahantu hanze hadakenewe ariko abantu inzara ibamereye nabi urubyiruko inzara irumereye nabi ndagira nkubaza iki kibazo cy'inzara ubwawe wowe ku giti cyawe wakibayemo inshuro nyinshi watubwira mu buhamya wenda bugufiya mu bihe nk'ibi ngibi baba bafite ikibazo cy'inzara cyangwa se nabo wagiye uhura nabo barafite icyo kibazo bimeze gute mwabaga mumeze gute mwabaga mutekereza iki mwabaga mwumva igihugu mugifata gute mu buhe buryo ndagira ngo wenda naha ngaha ugire icyo tubwira icyo navuga kuri icyo kibazo nge ndavuga ku giti cyanjye n'imitekerezo yanjye nyine uko nazaga nitwara mu kibazo n'abaga ngifite kuko ntago ari ibintu nibagiye si ibintu byambaye iminsi ibiri wenda ngo nk'uko umuntu avuga ngo nakoze impanuka ngo muri za bibiri ngo nakangahe ngo nongera ngo n'impanuka ngo iki gihe iki n'iki ngo ibindi simbyibuka nge ndabyibuka kuko ni kuva narabivuze kuva 2067 umusaza agiye aherereye njyewe nagize inzara iyo nzara itangiye nako siranashira kuko nge ntabwo sinzigera mpaga ngo iyo inzara ishire nge mfite barumuna banjye mfite bashiki banjye mfite abavandimwe bariri hakurya bafite inzara narya se ngahaga niyo warya ugahaga ntabwo wabyibuha nk'abandi bana n'ubundi inzara iracyatugaragaraho turananutse turenda gupfa kandi turanutse mu bitekerezo gusa kuko uzi iyo ufite ihungabana ry'inzara wagize ngiye mu gihe nabaga mfite inzara njye nigeze kujya nicara kwibasi kandi watutse imana wavutse mu muryango mubi wavutse mu gihugu kibi abana muturanye ko bararya bo
bari kurya niko sane bari kurya se ni ibintu birenze ko samwe n'abafite ibijuma ko ntacyo fite hagenyeza mvuga se nti nazizi iki ariko ko nabaga nzi cyo nzi kuzira imwe ngiye nza mvuga ku bahamya bwanjye nabaga nza ko umubyeyi wanjye adahari ngabo yampahira kandi ahari ntacyo amari igihugu kandi icyo ahombeje igihugu ahubwo kuba aho bamujyana ihariya kamara imyaka 10 nibwo yahutumye igihugu gihomba kuko ngiye nyeka ko yabahari ubu ngumba bayeho neza narize nk'abandi bana iwacu nta kibazo leta tutarayigoye ngo twishyurire ibyo ngibyo bivuga ko yishyuriye kandi nta nibyo yadukoreye nyika ko iwacu inzu ziba zimeze neza twarubatse inzu nziza isa neza mu mudugudu tuba duteje donc imibereho myiza y'abaturage harabona tuba twarahaye akazi wacu ariko kuba ririya ahubwo arya imbaraga z'igihugu mu bintu bitumvikana nabyo ntukanza numva ngiye simba mbi sinjya mbishya agaciro ijana ku ijana ariko reka tureka no kubyitaho ibyo ngibyo gusa mvuge ku kibazo cyanjye ngiye inzara ryari zaga n'icya nkavuga ngo man nasenga nkavuga ngo man iyi nzara iri kundya ku munsi wa none nabaga mbizi neza ko mama wanjye adafite nta bushobozi afite bwo kuba yankiza iyo nzara kubona nari n'umwana kuko ntabwo natekereza ko wenda ko abayobozi wenda aribo bari gucinya iyo nzara indya ndavuga ubu ngubu kuko nza nibaza ndavuga imana kinza ari kundya ndaziga ikinyenge nkumva nyine nk'igitangaza kimbaho nkabona nta muturage uri gusaba icyo kintu bakakibwiye ariko ubu nibwo nibuka inzara yandyaga nkamenya icyatumaga iyo nzara indya icyatumaga iyo nzara indya ni ubuyobozi bubi bubogamira ku ruhande rumwe bwikunda bwigabije n'imitungo ko ngera ku nsi yo kumva ngo mu baperezida ndetse bakize ku isi ngo abaperezida ngo runaka ngo bayoboye igihugu ngo bari ku myanya ya mbere ari ku mwanya wa mbere gute ngiye nkene muri za miliyoni afite bari abayobozi bagiye bakiza bazava bamuriki ngo berekane ingo za miliyari nubwo ari izabo bazikuye abayobozi bayobora twebwe bivuze ngo n'imisoro babona niyo mushahara wabo umuntu ayoboye imyaka 5 afite miliyari 500 z'amanyarwanda izo z'amafaranga zazavuye nubwo nibwo nsigama agaciro iyo nzara nyine urubyiruko rufite iterwa n'abayobozi b'ibisambo mbavuge mu izina ngo ubingegera ndetse mbivuge gute ngo babyumve ko bimbabaye bigengera abo ngabo bari kugenda barya urubyiruko badashaka kubyuka rutene imbere bari kubeshyabeshya ngo bajye nko ku ishuri ngo barangize za poroko ngo bajyane mu gisirikare bagende babajyane za santire afurika za supari za muri kongo babarasire abana babo bibere i kigali barimo bariga muri za kingi davidi abana b'abayobozi babayeho neza uko baramutse basanze kuko muri mvuzi bariya abasirikare b'u rwanda hari umwana w'umuyobozi n'umwe basanga hari umwana w'umukire basanga basanga abana biriya za gisenyi b'abakiga abana bo mu nduga baturutse mu giturage bagiye bafatirwa ku mashuri wenda nubwo ntabihagazeho abana b'abayobozi bose bibereye mu bari ku mashuri abana b'abatinda hari bafite ubushomeri bashukishijwe amafaranga kubera ko ubuzima ari bubi bari kubarasirayo niba banariyo kandi baramutse basanzwe banariyo baba barasa kubera inzara bahungaga mu gihugu bizazwa ibitangaza ko bagiye kurya ahubwo bagira bagasanga bagura n'agahinda gakomeye ko njye nimba ari n'umuntu ushobora kuva mu rwanda akajya mu bugande agera bakamufunga bamuzirije ngo yaje ngo bamukekaho ibintu bindi ngo yaje kugira gutyo ku buryo abayo mu gihugu gitemewe n'amategeko ntabwo numva ko njyewe mu gihe batarafata umugande bamufatire mu rwanda yaje gushakisha ubuzima mu gihe batarafata umugande umunyakenya bamufatire mu rwanda yaje gushakisha ubuzima mu gihe badafata abakongomani ngo babahohotere mu rwanda baje gushakisha ubuzima nuko igihugu cyabo kibakunda kibitayeho njye niko mbifata ahubwo nibaza gute urubyiruko mu rwanda abantu bahora bahunga u rwanda mu bindi bihugu byo hanze kujya guhurira n'ibibazo kuki ubuyobozi nk'ubuyobozi bukunze igihugu bukunze abaturage barwo rudashobora kwicara ngo rumenye ngo kuki urubyiruko buri munsi rwambuka imipaka rujya hanze mu bindi bihugu byo hanze bajya bazi ko bakagenda ahubwo bakakira ariko raporo zivuga ko urwo rubyiruko rujya hanze ruhurira n'ibibazo muri ibyo bwo babagiyemo bakicaye nk'abayobozi bakunze igihugu nko babyiyitirira bakaba batabura urubyiruko rujya hanze tujya hanze gushaka akazi kandi dufite kampani zingana gutya na gutya na gutya twabaha akazi ese bazabaha akazi bizo kampani gute ahubwo ko bahora muri zo bazifunga ngo ni zigize gutya n'izigize gutya n'izigize gutya
ntabyo bizashoboka bemere safa bavuge ngo twebwe igihugu cyacu turakennye buri wese azirwane aho ngiye rwose ndabumvise nakwiza ariko mu gihe bakice nihubwo nkabona kuri televiziyo bavuga ngo urubyiruko ngo muri ngo nimba ngo kazi ni kazi ngo ngiye natangira ku noti 2000 ngo ngo zigiye mfite dine ngo twari ibirayi mana ko barahantu bazabanira CCM nimba ikiganiro nzananga kuri televiziyo kuri radiyo ni icyo ngicyo nye akirwa kubeshya abantu none ngabo reka nongere nkubaze kandi umbabarire kugukomeza kuguca mu ijambo ariko nagira ngo abantu bumve neza uburemere bw'ibintu turimo kuganira iyi nzara inzara n'ubu bukene tuzi ko mu Rwanda hari mu rubyiruko harimo abasore harimo n'inkumi ingaruka bigira ku mukobwa cyangwa ku muhungu bizishobora kuba ari zimwe mu bijyanye no kubura imirire mu bijyanye no kugwingira hari n'akantu bavuze karuti abantu baragwingira bakabura imirire ariko bakanagwingira no mu mutwe no gutekereza n'ibiboneka aho uvuze umwana wishwe n'inzara yafata gute mu mutwe abakobwa ku bakobwa benshi bari muri kiriya gihugu byo bigenda gute n'ubuhe buryo kuko abahungu benshi bo wenda bajya mu rumogi bakajyanwa naho ngaho za iwawa ariko ushotwe ko hajya abana babikire ariko haba hari na programme za iwawa zijyanwa mu bakobwa banyoye urumogi cyangwa se sinzi niba wambwira cyangwa ndabifite ushobora no kubuta bifite ariko niba ubizi abakobwa bahura n'ibibazo by'ubukene aho ngaho birimo n'iki kibazo cy'inzara bubigenda gute babyitwaramo gute yewe ntibisubiremo neza kandi babyumve ndashaka ntumukora abanyarwanda basohore kuri nosi uzumva afite igisubizo gifatika kibazo ngiye kubaza azandika ngaha avuge ngo Patrick ndagusubije kibazo wabajije ngiki ndakigusubije shaka munsobanure tuzi ko umwana w'umusore wanyoye urumogi wibye wananiranye w'ingegera umukira pana w'umukene agiwawa tukwiye tukamenya ko umwana w'umukene udafite kivugira wanyoye urumogi cyangwa kiba akagira gute ajya magera ndajya muri gereza nanone umwana w'umukobwa w'umukene wibye cyangwa akanguta ibiyobyabwenge simbizi cyangwa uko zirindi kosa ajya muri gereza cyakumenya abana b'abakire banywa urumogi nzi mu Rwanda benshi bafungirwa mu zihe gereza hari gereza abakobwa tuzi nk'uko tuzi wawa tureke gereza zisanzwe ikingo ngororamuco cy'abakobwa mu Rwanda bafashe ibiyobyabwenge kibaho ariko sindavuga ikibundi ukunda akabye abana b'abakobwa bigabura n'abakene benshi mu Rwanda mu rubyiruko n'abahungu abakobwa se barakene bakenejwe ngo utari ari ibya shuga dadi mu Rwanda ari ibigabo by'ibikire by'ubuyobozi babikeneye kubakoresha mu shoramari bwabo abakobwa ngo bajyanye muri za hoteli sinza mbara ku mayoutube batanga ibiganiro ngo babajyanye mu hoteli ngo bakajya babazanira abagabo ngo basambanyirize abakobwa rero ntabwo bakena ahari nta n'abakobwa ari batazo bakora ibyaha boga n'abamarayika n'ababimenye ariko mbivuze mbihagazeho nge n'amaguru abiri yanjye nzana n'umutwe wanjye nawe ucika bazansobanurire gereza zifunga abana b'abakire b'abakobwa bamwe by'abwenge birwa banywa ibimogi banywa ibya kanyangara mu mujyi wa Kigali za gisimenti nta mwana w'umukene wabona umwanya wo kujya kwirwa zunguza ikibuno hari gisimenti ni ibyana by'ibikire gusa by'ibiyobozi byakize byadabagiye by'ibikoneri by'ibijenerali hariya biba bifite umuteto njyewe ntihangane nimvuga nkavugana agahinda n'umujinya ntabwo ari umutima mubi ntabwo njyewe na n'ubu ndibaza ntabwo ndibaza ahantu umwana w'umukobwa w'umukire afungirwa ko aragomba gufungwa kuko njyewe mu gihe batangira kagereza ifunga abana b'abakobwa b'abakire cyangwa abana bakoze ibyo byose niba nk'urumogi kuko njyeka muri gereza azamageragire nta mwana w'umugitifu cyangwa wa meya ufungirwayo ntawe uriyo bazajya no kuri iryo perereza abafungirwa bazadusaba izo gereza ziba ngabo reka nongere wenda nkomeze ikiganiro ariko ndagushimira cyane kandi ngira ngo mbwire abadukurikiye ko muri gahunda zawe hatarimo kwifuriza abantu gufungwa ahubwo urimo kwerekana akarengane gahari ukuntu ikibazo cy'inzara kiza kigakubita abana b'abahungu bakajyanwa bamwe abajyanwa za iwawa nyine watubwiye ko ari abana bo mu bakire bagenda bakitabwaho bagasohoka
wenda harimo n'abakene bake ariko naratubwira uko nabana b'uhungu bo nta na kivurira kiba gihari mu gihe abana b'abakobwa ingaruka ya mbere ibabaho nuko bakoreshwa muri ibyo bintu by'ubusambanyi basambanywa n'abagabo bafite amafaranga menshi mu gihugu ibyo ni ibintu bikabije cyane unyihanganye rero duhe n'ijambo mugenzi wacu David Kayitare nawe atubwire kuri ingingo uko bimeze ariko mbere yuko muhi ijambo ndagira ngo mbanze mbasomere nk'ibiciro biri ku masoko akakanya uko bihagaze noneho tunerekana uburyo abantu bashobora kuba bahembwa ariko umushahara wabo utajyanye n'ibiciro biri ku masoko harya David Kayitare ni bunyumva umwarimu cyangwa umupolisi cyangwa umusirikare usanzwe ahemwa amafaranga angahe ku kwezi waba ubizi urakoze muvandimwe Ashire ngiye kuvuga uvuge exact ndagira ngo ubanze umbwire nibuzi iyo mishahara uko ihagaze ngiye nyiheruka kera nibuzi iyo mishahara uko ihagaze noneho mbasomere ubu ibiciro biri ku masoko kakanya uko bihagaze uheraho ngaho niba bitakuderanje nta kibazo reka mpere ku mishahara ariko ntabwo ndi buvuge exact salaries abakozi ba leta cyangwa se abo bantu warumbajije ibyo byiciro warumbajije abarimu abapolisi abantu basanzwe umubare munini w'abanyarwanda aho ugaragara umwarimu barabongeje bari hagati y'ibihumbi 80 na 90 aba AD yego abapolisi n'abasirikare bari hagati y'ibihumbi 60 na 80 aho ngaho reka rero urakoze cyane hari ahantu mbonye amakuru avuga ko umuforomo cyangwa umuforomokazi ahembwa 108,000 ku kwezi by'amanyarwanda akubwira ati umufuka w'umuceri ugura 40,000 umufuka wa kawunga ugura 30,000 umufuka w'amakara ugura 12,000 gaze igura 20,000 gukodesha inzu wenda bwo bagereranyije ko nzi ko byanahinze cyane 50,000 uburisho 20,000 hakazamo n'amafaranga ajya kubana hakazamo n'ibintu byo gutega ko niwe ukora ugomba gutega ukajya ku kazi 15,000 ku kwezi uyu muntu wabyanditse aravuga ko ubibaze byose bigera mu 250,000 none niba ari uko bimeze uwo mupolisi uwo musirikare uwo mwarimu uwo muforomo abo impamvu nabavuze ni uko ari abantu batanga serivisi mu gihugu ziza gufasha abaturage niba ari uko bihagaze abantu bahembwa urusenda rungana uko nguko ibiciro bikomeza gutumbagira nta kintu cyo kugira ngo bunganire abaturage hakaza ni tekinika muri bya bindi bita ngo ibyiciro by'ubudehe aho kugira ngo bagaragaze ko ngo ubukene bugende busubira inyuma bafata abantu bakenye cyane bishwe n'inzara bakabishyira mu giciro cy'ubudehe bitajyanye nabo byose ari tekinika ibi ngibi muvandimwe David Kayitare ukurikije n'ibyo ngabo Patrick atubwiye mu buhamya bwe no mu bitekerezo araduhaye iki kibazo cy'inzara cyane cyane muri ibi twafata ngo amikoro n'ibiciro byo ku masoko ibi bintu ubona bigana hehe ibi bintu nagahuma munwa nawe ubwawe bibayemo ntutinye kutubwira ibyo wabayemo cyangwa ibyo bagenzi babayemo ariko ndagira ngo nawe ufate umwanya wisanzure utubwire ikibazo cy'inzara cyugarije urubyiruko niba ubona nawe ingaruka zizavamo ari ingaruka z'umutekano muke mu gihugu nk'uko umuvandimwe Patrick Ngabo abivuze ijambo ni ryawe urakoze ndashimira na Patrick Ngabo ku bitekerezo bye ubuhamya bwe uko abona ibintu nuko yabibonye mu Rwanda njyewe rero ndiyo ndabikurikirana umunsi ku munsi bimbaho ibyo byose uvuze ibyo biciro ahubwo ibyo ngibyo
n'ibyibanze hari byinshi utavuze hari isabune ibintu byose byikubye kabiri hari ubuto hari ibya ibikoresho nkenerwa byose mu buzima ni byinshi cyane gusa ibyo ngibyo nibyo bigenda bigaruka inshuro nyinshi ibyo wadusomeye ubukene rero muri hano muri iki gihugu ku bintu bijyanye n'ibyo kurya ku bijyanye ni basic needs cyangwa se ibikoresho by'ibanze dukenera mu buzima ku buryo ubikene utabibonye utabaho ikintu cya mbere ni ibyo kurya ibyo kurya rero birahenze cyane ubu hano mu Rwanda hararya umugabo hagasiba undi ahubwo situasiyo turimo cyangwa se revo tugezeho dukeneye inkunga z'amahanga cyangwa se ya miryango na za World Food cyangwa se ni za Caritas n'indi miryango yita ku bantu bafite ibibazo by'inzara ibibazo by'inzara rero mu by'ukuri bishingiye ku bintu nka bitatu ni byinshi ariko iby'ibanze ni nka bitatu cya mbere hari politiki mbi ya leta mu bintu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi hari ubusumbane mu banyarwanda aho usanga ubutaka cyangwa se aho guhinga hari no kororera harihariwe n'abantu bakeya nka hano iwacu Nyagatare cyangwa se muri izi district ebyiri Gatsibo na Nyagatare usanga ubutaka amahekitari 100,000 yihariwe n'umuntu umwe General Colonel se aho ngaho rero urumva ko abaturage bahagwa abaturage basigara badafite aho kororera cyangwa guhinga ari nabyo biteza ikibazo cy'inzara kuko umusaruro uva muri izo hegitari 100 ujya mu kumuntu umwe ugasanga biteje ikibazo bitumye habi ibibazo byo kurya mu baturage bidahagije ikindi cya gatatu ni monopole cyangwa se navuga se nko kwikubira cyangwa ku kwikubira amasoko yose nkaho nk'urugero natanga nk'ahariya Karangazi ubu ngubu leta yategetse ko abantu bahinga urumogi kandi urwo rumogi ndakeka ko ruzajya kwera igiciro kiri hasi usanga leta cyangwa se abo bakora izo diru aribo bagenda biboneramo amafaranga hari ukuntu leta itegeka abaturage guhinga ibigori kubera gahunda ibona ko izaba ibikeneye noneho ibyo bigori byazera bikaba bigura make ibyo byose ni ibibazo biteza inzara ni ibibazo bigira ingaruka mbi ku baturage niyo mpamvu ubona muri ibi bihugu by'ibiyaga bigari hano muri mu burasirazuba bwa Afurika hari mu Rwanda hano ariho hari ibibazo by'inzara ugereranyije n'ibihugu duturanye nka Uganda Tanzania DRC kubera ko leta yintervininga se cyangwa yivanga mu bintu by'ubuhinzi n'ubworozi kandi idashaka inyungu z'umuturage ahubwo ishaka inyungu zayo ku giti cyayo ahangaha leta rimwe na rimwe iyo tuvuze leta ubundi ni abantu ariko mu rundi ruhande hari context ubyumvamo nkaho leta ari abayobozi ariko ahangaha ndashaka kuvuga nta nubwo ari abayobozi bose ni agatsiko gatoya ni gurupu y'abantu bakeya bigwizaho imitungo bigwizaho ibyiza by'igihugu maze abandi
benshi bagasigara nta kintu na kimwe bafite kuko mbona ibingibi nabijyanisha na wa mugani ngo ufite niwe wongererwa udafite n'utwo yari afite aratwakwa. Impamvu rero z'iyo nzara iri hano mu gihugu mu kanya wahoze udusomera ibiciro by'ibicuruzwa ku masoko, impamvu ni izo ngizo zibitera ni ukwikubira bizinesi. Ubu ngubu nk'uruganda rw'Inyange, ubu ngubu nta handi hantu wajya kugurisha amata kandi bashyiraho igiciro, urumva ba monopolisti bashyiraho, nibo bishyiriraho igiciro baguraho, ariko bo bajya kugurisha bakagurisha bahenze abaguzi. Ubundi igihugu kitarimo competition muri institution zose, byaba business, byaba ubuyobozi, byaba ahantu hose, ibyo bintu ni ibintu bigora abaturage kubera ko baba bafatira imyanzuro, bafata imyanzuro nta kintu bitayeho ahubwo bakurikije inyungu zabo. Hano mu Rwanda rero nakubwiye ibyo ngibyo byo guhinga urumogi, Abanyayisiraheli hano Karangazi bahinze urumogi, bategetse abaturage, hari n'ibindi bihingwa bagenda bategeka abaturage guhinga, ariko mu by'ukuri baza aribo bazabigura kuko nta hantu ntabwo ushobora guhinga urumogi ngo wenda ukureho n'urwo kujya guteka. Ni ibyo ngibyo ni ibihingwa byo bita ngengabukungu, ni ibihingwa bigurishwa bivamo amafaranga, ariko ikintu kibabaje ni uko igiciro baguriraho, igiciro bagurira kuri abo baba babihinze kiba kiri hasi cyane. Udashobora kugenda ngo ugure ibigori, ugure umuceri mu mafaranga ukuye muri ibyo bicuruzwa, muri ibyo bihingwa wategetswe guhinga. Rero ndagira ngo nibutse abatwumva cyangwa se abazatwumva ko iriya politiki ya leta, iriya politiki ya FPR cyangwa se iyi leta ituyoboye, abiba atari urukundo rwo kugira ngo Abanyarwanda bihaze mu biribwa, ahubwo biba ari business, biba ari inyungu z'umuntu umwe cyangwa bakeya. Ibyo byose, ibyo bigori aho mu myaka yashize na n'ubu ngubu biracyagaragara ko umunyarwanda ahinga ibyo atategetswe bitewe n'ibyo akeneye bikarandurwa. Ibyo bintu n'amarorerwa. Ntekereza ko rero abantu bose batekerezaga ko guhinga iriya politiki ya leta ngo yo guhinga igihingwa kimwe bagomba kumenya ko atari urukundo, bagomba kumenya ko atari ukongera umusaruro cyangwa se ikibazo cyo gukemura ibibazo by'inzara muri iki gihugu, ahubwo ni politiki ishingiye ku kwikubira, politiki ishingiye ku bugugu cyangwa se kwigwizaho imitungo wirengagije Abanyarwanda. Iyi leta itubwira ko ikorera abaturage, ariko ibyo bavuga n'ibyo nuko bitwara nuko ibyo bakora bitandukanye n'ibyo bavuga n'ibyo bavuga ko bakorera umuturage. Muvandimwe, ibintu bitera biriya biciro byose byose biri connected cyangwa se bishi, ibi biriya byose ubona
babihenze umusoro bayo gabanyutse ndakumva wihangane gato mukanya ruvuze te biriya biciro byose tubona hanyuma connection isa nk'igize intege nkeya bisa nk'ibirandaga ntago twakumvise neza ahantu uvuze ati biriya biciro byose hari ukuntu biri connected n'iki ndagira ngo ubisubiremo ko ntago twabyumvise. Okay, sorry, network. Nayo ituzaniye ibibazo ariko nari mvuze ko aho ngaho ngo irirukanka cyane rwose ngo irirukanka cyane ngo iteye ubwoba hejuru cyane niko batubwira inki hariya ku mbuga za Twitter yo ubona abantu cyane cyane bakunze kuvugira Leta y'u Rwanda bavuga ko internet iri aho ngaho network rwose ari ikintu cyoroshye cyane irihuta ndetse ubanza ari nayo ya mbere muri Afurika cyangwa iri muri eshanu za mbere ubwo nabyo nyine biba bigenda bigaragara. Ibyo ngibyo ni nka bya bindi byo Leta cyangwa se FPR ikomeza ivuga ko yateye imbere muri buri kintu cyose ariko mu by'ukuri Abanyarwanda bari hano mu Rwanda Abanyarwanda turi hano ni twebwe tuzi iryo terambere ntari hari nibaringa ahubwo ni tekinika ryagiye rikwira ahantu hose iterambere ntari hari ibyo ngibyo ni ibintu byo kwiyerutswa cyangwa se kwigaragaza neza imbere y'amahanga dore buri kimwe cyose ubona ko haba akantu gatoya abantu bagakabya abantu bakabisamira hejuru ariko mu by'ukuri ni ukwigishwa ni kimwe n'uko njya ntanga urugero kwigishwa cyangwa se education cyangwa se kwigisha umuntu ni nk'uko umuntu bamwigishije bati genda wica umuntu maze abantu bakagenda basiganwa rwose baka waba bavuze bati wice babiri ahubwo agakuba n'inshuro icumi ibyo ngibyo rero nta surprise cyangwa se nta gishya kirimo niko Leta zagiye zikora cyangwa se Leta z'abanyagitugu nuko zikora ariko twari turi kwivugira ku bijyanye n'ibibazo by'inzara ibibazo by'ubukene muri iki gihugu cyacu tuvuga ko biriya biciro byose wasomye ibiciro by'ibicuruzwa by'ibanze mu buzima hari n'ibindi utavuze biteye ubwoba byose biba bishingiye ku musoro munini niyo mpamvu ubona nko mu bihugu duturanye ibicuruzwa byaho biza bifite umusoro uri hasi noneho n'igiciro kikaba kiri hasi kuba rero Leta ishyiraho umusoro munini ni ukuvuga ko iba ititaye ku baturage waba urara utaburara nta bumuntu Leta yacu ifite Leta ituyoboye ireba inyungu zayo ireba kugura intwaro nk'uko abanyagitugu bagenda babigenza usanga bigurira intwaro igihe cyose bagura imbunda zikomeye za ndege ariko mu by'ukuri ntiyite ku baturage ntizamure imibereho myiza y'abaturage kandi aricyo kiri priority aricyo cy'ibanze Leta igomba gukora ibindi byose ariko yakemuye ikibazo cy'inzara ko ntabwo wagira inzara ntabwo igihugu cyaba kirimo inzara ko ibintu byose bigende neza iryo reme ry'uburezi buri kimwe cyose kiri mu gihugu kiba kigenda buhoro biba ibintu byose naho bipfira hari izi ibintu bya competition
competition nko muri transport byahozeho kera abantu bagenda badahera ku nzira ariko ubu ngubu kubera ko hari monopole muri transport abo sanga ba amasoko yahawe abantu bantu bamwe na bamwe haba harimo n'ikintu ntatinya no kuvuga ko harimo discrimination umuturage usanzwe ntashobora gukora business ntabwo ashobora ku buri modoka ari ngo agende ashaka abagenzi yiteze imbere ntabwo yemerewe ibyo ngibyo bikazana ibibazo muri transport ngira ngo ujye ubyumva ukuntu hano tuba twaheze mu nzu twaheze mu rugo nta depurasoma nibyo byaravuzwe cyane ndetse bavuga ko ngo bagiye no gufata abantu bafite amamodoka yabo bwite bakayakoresha muri ibi bintu bya transport bigaragaza nyine ko bakora n'amakosa ntibanatekereze ku ngaruka zayo none David si nkwambuye ijambo ndagira ngo tugaruke kuri Patrick Ngabo kuko nzi ko ashaka kuba yagenda na akabazo kanyuma nza kumuza ariko nawe uraza kugasubiza tunagana ku musozo w'ikiganiro kandi dusezeranya abadukurikiye ku iki kibazo cy'inzara ntabwo twakivuga mu kiganiro kimwe ngo kirangire no mu kiganiro gitaha tuzabivuga dukomeze kuri ikibazo cy'inzara urubyiruko rumenye ko ibibazo bafite tubizi kandi ko turimo kubishakira umuti mu bushobozi bwacu kandi tunabereke ko leta nayo isa nta nubwo navuga ngo isa ahubwo leta igaragaza ko idafite gahunda yo gufasha urubyiruko kubera ko ubwo ngiye guhita njya kuri icyo kibazo kabarebeje ubundi yabwiye urubyiruko ati ubu twakoze neza igihugu twaracyubatse namwe murahari nta mpungenge na nkeya dufite z'ejo hazaza kubera ko ibyo twakoze byiza muzabisigasira nimwe muzabikomeza ubu ni kabare babwiraga urubyiruko kandi nzi ko Patrick Ngabo wabaye mu Rwanda wenda uri no mu Rwanda ntago ndi buvuga uri wabaye muri Congo wabaye muri Uganda wabaye muri Kenya wagenze ahantu henshi cyane mu myaka mike cyane ufite wagenze henshi kubera iki kibazo nyine cyo gushaka amikoro ikibazo cy'inzara kiri mu Rwanda ntacyo wigeze ubona muri Congo ntacyo wigeze ubona muri Uganda kandi cyo wigeze ubona muri Kenya ariko mu Rwanda urakibona buri munsi abavandimwe bawe iki kibazo bahura nacyo inshuti zawe zihura nacyo ibintu kabarebe abwira urubyiruko ko bubatse igihugu ko bagiye kugisiga mu maboko y'urubyiruko ruhagaze neza ruzakomeza gusigasira ibyo bintu bubatse ni gute bubatse igihugu inzara irimo kwica urwo rubyiruko barimo kubwira ngo bazasigira ubuzima bw'igihugu iki kintu ugifata ute kandi noneho unasoza unatubwira wowe uko ubona umuti w'iki kibazo nosibye ibyo bintu yarabivuze ahubwo ndabintungu ubutaha ahubwo tuzakurikirana dutangije wenda ibyo bintu yavuze yarabivuze rwose ejo bundi nta gihe kinini gishize aravuga ngo igihugu agiye kubagiye kugisiga mu rubyiruko ndababaye kwe yego rwose ngo bapatse ubu ngubu bizeye ko bagiye kugisiga mu maboko y'urubyiruko rwasobanukiwe rwose ngo bimeze neza ahubwo wenda wasanga wenda yaribeshye mu bintu yaragiye kuvuga wasanga yarashaka kuvuga ngo igihugu tugiye kugisiga mu bahungu bacu mu bana bacu twibyariye urubyiruko ndetse nimba tutarimo twebwe bazigira urubyiruko abantu batize se abantu bamugaye mu mitekerereze urubyiruko barwishe nabi ariko bagereka kudukina mu mitwe cyabazwe izo politiki zabo bakina abantu batazibona ko barafata abana ba rubanda rwo hasi bakabica nabi kugira ngo batazagira icyo bigezaho ibitekerezo ihora iri hasi bahora ari abacakara bo barangize bakomeze babere igihugu mu gihe bashaje bahungu babo bakomeze babazamure mu ntera bakomeze kibe nk'ubwami reka nacyo tutabona twebwe ibyo ngibyo byo kutubeshya ngo bajye kuzigira azavuge ngo tujye kuzisira abana bacu muri urwo rubyiruko ubuse nkanjye bazakinsigira baranyigishije nk'uko babivuga ngo baratwigishije abana bakene ngo baratwishije amashuri nzajya imbere mba umuyobozi njye mugira igihugu mvuga icyo cyongereza banyumve bavuga ati uyu ni umuyobozi ko bakereka kutubeshya mu Rwanda hari umuntu uhantu hari imyaka 20
wagenda ukamuhagarika ariko akamubwira ngo kaje guhangana mu bijyanye n'ubumenyi afite ngaje guhangana n'abantu kitari umwana w'umuyobozi we yajyayo kanamwibira wenda ariko agahisha kwa umwana w'umuyobozi kandi icyo navugaho wenda kijyanye no kuvuga ngo umuti mbona tega nabisubiyemo umuti tubona cyangwa umuti ngiye ndahera ku kibazo cya mbere bya Dani yani ku kintu cya mbere navuga nibaza aje nzamura n'abasaza bavuga igifaransa kandi bize mu gihe cya kera asangaza igifaransa ewa kumva nyine aragiterateranya akakivuga hari ubwo amaze nk'imyaka 60 yiga ari ku mwana w'urangije secondaire muhagarika hariya navuga icyongereza nk'uko umusaza wa kera yakivuga ariko twemeye ngo tuzi ko umwe ari wafite uburezi bunoze nyine ngo buri ku murongo imana mwijuru arora ubwo icya mbere cy'urubyiruko rwamaze kwifuka mu mutwe nta burezi nta reme ry'uburezi rihari nibwo ajya babeshya abantu nimba rinahari mbisubiremo riri mu bana b'abayobozi riri mu bana b'abakire babarizwa mu bice runaka ariko si bose icyo ni icya mbere kigaragaza ko urubyiruko ntarwo bafite ahubwo bafite abana babo nyine bafite cyangwa nibyo ugosha kukiyobora nk'ubwami nabwo tuzabimenya ikindi mbona cyatuma wenda zara tujya turimo turavugaho n'icyo kibazo cy'urubyiruko bafite bakaba babasha kwiteza imbere nabo bakagira icyo bigezaho babaheze rugari bakore bareka abashoramari b'abanyarwanda bareka abantu bazana imari mu rwanda bafungura imipaka ibumvika n'ibindi bihugu by'ibituranyi bifungura imipaka utuzi tuboneke mu gihugu abantu baze gushora imari borohereza abajene nk'uko bivuga bohereza niba umwana w'umusore afite amafaranga y'200,000 yikoze mu Bugande niyikoze hanze atumize iryo baro rya caguwa adandaza kenda abana bambari baberwa udashaka kwambara caguwa yikugurwa imyenda yo mu nganda none se hano tugihe dutuye ntibacuruza iyo myenda ya caguwa bagacuruza n'amangazi ntibabayeho ntibambara bareke urubyiruko rukore si ngombwa ngo rukore ibyo mu maofisi kuko amaofisi yo ntabwo bayabahabwa kuko bafite abategura amaofisi ntabwo ari twebwe urubyiruko bareke boroshye ibintu by'imisoro bitari ngombwa ese nk'abana babonye ngo bavuge ngo bagomba gusorera capati ariko none ariko igihugu mbanza gifite ideni wenda gifite ibindi bihugu kirimo kirishyura babitubwira iryo deni buri wese mu munyarwanda basomekira ifaranga agomba kwishyura bareke kuguza kwica umuturage ngo abantu bagiye gutangira gusorera capati n'amandazi umusoro wa capati n'irindazi aka ni agasuzuguro ahubwo noneho twebwe ntabwo turi kwifata nko gukandamiza urubyiruko cyangwa abaturage ni agasuzuguro ngiye mbifata nk'agasuzuguro niwo kwereka ko abantu nta kintu bamaze icyo ari cyo cyose bakibakorera niba muragusoresheje inzu yawe utuyemo n'ubutaka bwawe uhingira noneho akaba ageze aho gusoresha irindazi ry'ijana ahubwo dore banyarwandakazi namwe mwabasore mu Rwanda muhaguruke mwirwaneho baraje bajye basoresha bazaba basoresha n'amasaha mwagenze muri kaburimbo ubwo murimo murayimara nicyo gisigaye kuko bazaba bati ntiwemerewe kugenda icyumweru cyose uca muri kaburimbo hari tuzajya dushyiraho itegeko bashyiraho kamera zazifata amasura nicyo gisigaye hano rwose bavuga ngo irindazi na capati ni agasuzuguro gusa nyine tugomba kwirwanaho dushyire hamwe gusa twirwaneho tureke ikibazo cyacu cyakemuka kuko burya abantu iyo bishyize hamwe nibwo ibintu bikemuka naho buri wese naza yirwanaho ku giti cyiwe nta kintu tuzageraho ahubwo twe icyo twasaba nk'urubyiruko ruri kutwumva nimba ari sapoti badukeneraho nimba ari ibitekerezo twahuza tukagira icyo tugeraho tugomba kubihuza tukagira icyo twakigezaho tukirwanaho byaba ari mu mitekerereze yaba ari mu bikorwa ibyo ari byo byose tugafatanya ariko tukarwanya natwe abari gushaka kugira ngo bakomeze badusiga igingire tugwingire mu bitekerezo ntitubyemere mu izina rya Yesu njye nuko nabibonaga nuko umutima wanjye uhamya neza ko biramutse binabaye byanadufasha muri rusange urakoze cyane Ngabo Patrick nongere ngushimire cyane kandi nshimangire ubutwari bufite ariko nanabwira abanyarwanda muri rusange murebe Patrick afite imyaka 22 yabashije kwiga nk'abandi bana
mwumve ibitekerezo afite birimo gukunda igihugu bya nyabyo birimo kuba uhangayikiye abandi bantu uburyo babayeho nabi urubyiruko bagenzi be murabona ko bimuhangayikishije cyane rero ahanga nkaba nibanda ku bantu b'intore cyane cyane babayeho hanze ubayo mu buzima bwiza mufite umuriro w'amashanyarazi buri munsi mufite amazi murajya gatatu ku munsi mukanarenza nizo nshuro eshatu muranywa ibyo mushatse igihe cyose murakora ibirori igihe mubishakiye byose ikibazo cyose mugize mubasha no gusagura amafaranga mugafata ingendo mukajya Kigali mukajya rwose kwishimisha tawe rwose na biryoza cyangwa ntawe na veba ngo nuko yakoze ibyo bintu ariko mujye munatekereza muti muvuge muti hari abantu babayeho nabi muri kiriya gihugu kuba nicana nkabwo ngo Rwanda rwateye imbere Rwanda rumeze neza bimaze iki ntagara kagambane kuri aba bana bose no kwicwa n'inzara ahubwo mwese muhagurutse ndabwira abo muri diaspora cyane cyane ko bari muri kondisiyo zibaho ubwisanzure bwo kuvuga ibibazo uko biri mwese muhagurutse tukavuga ibibazo uko bimeze uko biri no mu mizi yabyo nibwira ko ari bwo twakora ikintu kimeze nka pression kuri leta nayo ikabikemura niba itagomba kuvuga ikabikemura ariko ibi bintu ni ibintu bibabaje cyane nshimira cyane Patrick kuba abitubwiye uko nguko ariko ngira ngo namwe mutekereze muribe urukundo nyarwo rw'igihugu mutandukanye igihugu n'umuntu mutandukanye igihugu n'icyaka mutandukanye igihugu n'agatsiko cyangwa akazu Patrick nzi ko warufite izindi gahunda nubona zigeze ubwo nta kibazo uraza kwigendera ariko nagira ngo ariko kuri David Kayitare wumvise ibyo Patrick atubwiye mu kanya Patrick Ngabo noneho ndumiwe bagiye gusoresha capati n'amandazi ubaza no guhumeka bizagera ngo bakabisoresha ariko David nawe nubwo uri mu Rwanda twaraganiriye wabashe kugenda mu bihugu bitandukanye byo mu karere iki kibazo cy'inzara ntabwo wigeze ukibona ahandi nk'uko kimeze mu Rwanda hanyuma ukongeraho abayobozi bawe ngo urubyiruko rwacu turarukunda bakohereza abampuri iki rucaga akazi akigisha kabarebe nawe akazi agateramo ndetse Kagame nawe akazi agateramo Perezida Kagame First Lady Jeannette Kagame nawe akazi akabwira urubyiruko bakavuga ibintu byinshi urubyiruko rwacu turarukunda mizero y'ejo bagafata abana nka 30 bakabambwiza uniforme nziza bati twateye imbere dore abana barakeye ariko mu byaro no muri Kigali ndetse tutagiye no mu byaro hari abantu bari mu bukene bukabije inzara imereye nabi cyane ibi bintu David Kayitare ibintu Ngabo avuze nawe kandi wagiye ukomozaho ibi bintu wowe ubwawe urabona umuti w'iki kibazo wabo wuhe kubera ko kimaze kuba karande kimaze kurambirana nta nubwo leta itanga icyizere ko ifite mu ngamba zayo ubushake bwo gukemura iki kibazo ibi bintu urabona bimeze gute urabona byarangira gute ijambo ni ryo kandi turimo gusoza ikiganiro urakoze nanone kumpa ijambo uranyumva yego ndakumva neza cyane urakoze dusoza reka mvuge ho utuntu nka tubiri ndimo gusamarayizinga cyangwa se gucamo reka nsamarayizinge mvuge muri make utuntu nka tubiri noneho mvuge n'ukuntu mbyumva kuko tuba turimo guhanahana ibitekerezo nsaba ko n'abantu batari bariya bari baba barimo kuvuga ko turi Nyangarwanda turi ibigarasha rwose bazaza urubuga rurafunguye tukaganira nta mutima mubi tukaganira tukicara ku meza imwe tukashaka ko ibibazo byo birahari sinkeka ko nta muntu uvuga ko nta bibazo biri mu Rwanda ahubwo ni ukubishakira ibisubizo no kubishakira umurongo bigomba gukemukamo rero kuba uvuze uti leta y'u Rwanda cyangwa se abayobozi bari top cyangwa se
abari mu nzego z'ibanze bavuga bati u Rwanda rwarakize u Rwanda ni igihugu cy'igihangange muri East Africa ibyo ngibyo ni uburyo ni sisiteme cyangwa se tekinike leta y'u Rwanda yowe na FPR ikoresha kugira ngo iyobye abantu kubera ko mu by'ukuri hari n'ibindi bihugu nabyo bifite ibibazo nk'ibyacu mu Rwanda bidafite ibyo kurya ariko bigiye bitewe n'impamvu zitandukanye ibihugu birimo intambara nka za Somalia ibihugu bitandukanye ariko ibyo bihugu itandukaniro ryaho ryabyo natwe mu Rwanda nuko bo bavuga bati nta byo kurya biri mu gihugu abantu barakennye abantu bakabyemera leta zikabyemera noneho hakagira n'abandi bantu babafasha ariko muri iki gihugu leta ivuga ko abantu bakize mbega ifite umuco w'ikinyoma ufite umuco wo kubeshya sinzi impamvu rwose sinzi ikintu leta yungukira mu kubeshya kugira ngo abanyarwanda bicwe n'inzara niba igira ngo abo bayobozi bazasigare bayoboye ibiti n'amabuye n'amazi imbizi rero ngarutse inyuma gatoya kuri biriya bibazo bitera ubukene nari nibagiwe ikibazo cy'umusoro buriya ni ikibazo gikomeye cyane hano muri iki gihugu umusoro uri hejuru iyo twebwe tuvuze umusoro leta cyangwa se abo bantu leta ikoresha kuharabika abantu bavuga ibibazo biri mu Rwanda cyangwa ibitagenda neza baravuga bati nta gihugu kibaho kidasora ati umusoro ni we ukoreshwa mu kubungabunga amahoro umutekano guhemba abakozi ba leta ibyo ngibyo ntago mbihakana ngiye ku giti cyanjye ariko harimo kabya harimo uwo musoro uhanitse utuma ibibazo byinshi bigenda bivuka bikaza no kugera kuri icyo kibazo cy'inzara ikibazo cy'ubukene bukabije ikibazo cy'ubushomeri aho kubera imisoro myinshi itajyanye na income cyangwa se ibyo abantu binjiza nk'inganda business company cyangwa se izindi business zitanga imirimo ku bantu benshi zigenda zifungwa zimwe zigatezwa cyamunara hamwe n'ibindi bibazo biri politiko aho abantu batumva kimwe na FPR batumva kimwe zi politike z'imisoro ikabije bavuga bati yakabaye bigenda bitya business zabo zigafungwa business zabo zigatezwa cyamunara nabo bakayigwa bibazo bishingiye kuri dictatorship cyangwa se igitugu ku ibyo byose ni ibintu byose urumva ko muri rusange ibibazo by'inzara n'umutekano muke ibibazo by'kubura imirimo ibibazo by'ubushomeri mu rubyiruko ibibazo by'inzara ubukene ibyo byose bishingiye ku miyoborere mibi ya leta iyoboye u Rwanda ya FPR iyo mvuze ibintu nk'ibi rero ndabizi ko nitwa umwanzi nitwa umuntu w'inyangarwanda ikigarasha ariko mba mvuze ibintu biriho kandi n'abanyarwanda bose barabibona ahubwo ikibazo kirimo ni kwa kundi ni icya gitugu kutisanzura freedom of speech ibyo byose nta biri hano mu Rwanda niyo mpamvu leta itinya nk'uko leta z'igitugu ahandi hose zitinya abantu bose bazivuga ibyazo ibitagenda neza na hano mu Rwanda nuko ntabwo byagiye kure uko ibibazo rero ibibazo byose byakemuka ni uguhaguruka abanyarwanda bari hano imbere mu gihugu
aho kugira ngo twicwe n'inzara twicwa n'izindi mpfu zindi tugahaguruka twivugira kuko tubibona kuko imbaraga z'abaturage burya ziruta iz'abasirikare nubwo baba ari miliyoni ijana cyangwa se miliyari abaturage nibo bagira imbaraga burya ntibazakubeshye ko izo mbunda abanyarwanda bishyize hamwe nta n'uwabarasa kuko babarasa sukayobora iki abanyarwanda rero ni ukwishyira hamwe abanyarwanda ni ugushaka ukuntu bakwigobotora ibibazo by'inzara n'ubukene n'ubushomeri n'imibereho mibi bagaragariza leta ko ibikorwa ibakorera ari ibikorwa bya kinyamaswa bakabasha kuva mu bucakara cyangwa se mu gitugu gikabije bayoborwa cyangwa se bashyizweho na leta itiyoboye muvandimwe urakoze ndumva nagusubiza ijambo tugasoza kandi urambabarira kuba nakoresheje umwanya muremure urakoze cyane muvandimwe David Kayitare reka mwembi bahumurize nta mwanya muremure ushobora gufatwa mu kuvuga ibibazo by'abaturage mu kuvuga ibibazo by'urubyiruko niyo twamara umunsi wose cyangwa imyaka n'imyaka tubivuga nta kibazo cyaba umwanya ahubwo ikibazo cyaba yuko ibyo bibazo bihoraho ntibikemurwe ntibibonerwe umuti urambye mbere yuko turangiza ikiganiro ndagira ngo nibutse abadukurikiye ibi bikurikira igihugu cya Israheli kigizwe ahanini n'ubutayu ariko ni igihugu gihinga kikeza kikanasagurira ibihugu baturanye nubwo batumvikana ariko kirasagura kikajyana ibiribwa kuri ku masoko y'ibyo bihugu icyo gihugu gifite ubutayu n'amazi makeya mwakwibaza uko kibigenza nta handi nuko abayobozi bacyo bafite mu mitima yabo bafite mu nyota yabo gukorera abaturage kubona abaturage bameze neza ku rundi ruhande twigeze kumva abataza amateka muzagende rwose YouTube itanga amakuru menshi muzagende murebe Uburusiya leta zumwe z'abasoviyeti zari ziyobowe na Stalin uko icyo abaturage bari babayeho byagezeho abantu bicwa n'inzara abantu bajyanwa mu mirimo y'uburetwa ibyo bitaga gulag abantu bicwa n'inzara uyu umunyagitugu ku gihe cya Idi Amin Dada hari igihe cyageze abaturage bo mu Bugande bicwa n'inzara ikomeye cyane byarakomeje bigenda bigaragara ko abanyagitugu mu busanzwe iyo bafashe ubutegetsi ikintu cya mbere batekereza mu mutwe wabo ni ubutegetsi nzabugumaho gute nzaburambaho gute ubu butegetsi ni iki nakora kugira ngo ninavaho ninsaza buzagume mu muryango wanjye nibyo ngabo yavuze karati bazatubwira n'uru bwami ndagira ngo rwose nkubwize ukuri imyitwarire y'ubutegetsi dufite mu Rwanda ni ya cyami ahantu hatari ubwisanzure inteko nshinga amategeko idakora ibyemezo byose bifatwa n'abantu bamwe umuryango umwe n'abawukorera nta kindi rero gihamye utegereje kitari icyo ngicyo cyo kubona ko ari ubwami ni kuko ubwami bukora ariko mu byanditse gitwa ko turi ubutegetsi cyangwa se dufite leta igendera ku mahame ya Repubulika Repubulika kandi bikaba bivuze uburyo imitegekere ibishingiye ku nyungu za rubanda suko bimeze mu Rwanda nkomeje rero abo banyagitugu kugira ngo bagume ku butegetsi ikintu cya mbere bakora ni ukurema ishusho nshyashya mu gihugu y'umuntu w'igitangaza murabona ko abenshi banavuga bati u Rwanda rwabayeho ubwa Kagame mbere ko Kagame afata ubutegetsi ntabwo rwabagaho u Rwanda rwavuye mu icuraburindi ariko ibyo binyo ntihabyaremana nari bivuze muri 72 cyangwa 73 kora kudeta ariko nakayibanda yaravuze ngo igihugu cyari kigeze ahantu hakomeye cyane ngo ahantu habi cyane ngo ubwo rero Habyarimana agikuye habi abanyagitugu ni bamwe imikorere ishobora gutandukana ubukana bw'urugomo rugatandukana ariko abanyagitugu ni bamwe bica ibintu bose kimwe abantu rero badukurikiye ntibazibaze ko iki kibazo cy'inzara kiri mu rubyiruko cyaba ari ikibazo giterwa n'amikoro make ubushobozi buke cyangwa se cyaba giterwa n'ibibazo wenda
by'ikirere bya environnement imvura ntigwa ubutaka ntibwera ibintu nk'ibyo ibyo hari abandi bafite ibyo bibazo kandi bageza kwirwanaho ikibazo cy'inzira kiri mu Rwanda ni ikibazo ubona ko cyateguwe kuko iyo umuntu afite inzara aba afite ubukene iyo umuntu ari umukene hari ibyo atabasha kwigezaho iyo umuntu kandi dufasha abana no mu rubyiruko uri umukene ufite n'inzara uzafata gute ibyo bakwigisha mu ishuri hejuru yabyo ireme ry'uburezi rigapfa rikicwa aho ngaho ariho ubona nk'ubu ngubu Ngabo na Kayitare abantu bazava ko muri abantu mufite ababyeyi basize bashinga igihugu ko mu munsi ngengabitekerezo ya jenoside bazabahimba amazina y'ibintu byinshi nta nubwo babazi ariko bazabahimba amazina y'ibintu byinshi izo ni ingaruka ikintu cy'uburezi ryapfuye kuba ushobora kuza ukikoma umuntu utazi ibi byose rero ni amayeri y'abanyagitugwe kugira ngo bagome ku butegetsi binarenzeho iyo bibakomeranye bakoresha icyaki n'icyo kuba ngo dushyire imwijyane cyangwa se tuzana amacakubiri mu baturage byose bigamije ikintu kimwe kumvisha igice kimwe cy'abaturage ko ibibazo bafite babiterwa n'abandi baturage nuko nguko ushobora kujya kuri Twitter cyangwa kuri Facebook ukandika uti iyi leta irimo gukomeza gukinisha abaturage nta kikora umuntu akaza nawe akenye mu rubyiruko nawe arakenye rwose inzira iramwisha n'umushomeri akaza ati urasebye igihugu wowe ukimariye iki nkaho inshingano zawe wowe unenga zihuye n'iza leta ibi tuzanabiganiraho ku bijyanye na demokarasi kugira ngo ko iki kiganiro dukora n'icyo kuvuga ibibazo uko biri no kwigisha urubyiruko mu by'ukuri ishingiro ry'ibibazo aho biri kugira ngo bamenye n'uko bazabirandura n'uko bazabisenya banamenye ko iyi FPL nivaho kandi kuko izavaho bavuge bati abazakurikiraho tuziyaranja tuzakoreshwa byose ntibaze kudukoresha cyangwa ntibaze kutwima uburenganzira bwacu cyangwa no kuduhohotera mu buryo rusange nk'uko iyi leta FPL ibikora ubwo rero abumva bumve ariko ndagira ngo mwembe mbashimire kandi nizeza abadukurikiye ko tuzagaruka vuba aha ngaha twongera twavuga kuri iki kibazo kirebana n'imibereho mibi y'urubyiruko iterwa na leta mbi ya FPL leta mbi ya FPL nabo ngira icyo mbabwira ubu ngubu muhagaze neza ufite imirimo amafaranga y'igihugu yose aranyura mu mifuka yanyu nta kibazo cy'inzara mufite ntabwo mufite ikibazo cy'igwingira muhagaze neza mu gihugu muri bakeya kandi muhagaze neza ariko ibi ngibi biragera bigashira ibi bintu mugomba kubihagarika byo guhungeta abaturage nubwo mbivuga nzi neza ko mutazabihagarika kubera ko hari umurongo mwiyemeje wo gukandamiza rubanda kugira ngo mugome ku butegetsi mwumva ko abo mukandamiza bazahora mu gihirahiro batazigera bahaguruka ngo bavuge dore ngibi baremo kuvuga abangaba ni agatonyanga gato cyane mu bindi bibategereje biri imbere niba kandi ibintu mutabihagaritse muzahagarikwa ibi rwose ndabisubiramo niba ubwanyu mudahagaritse aka karengane mukorera abaturage mukorera urubyiruko byanze bikunze hari imbaraga zizabahagarika nk'uko n'amateka yagiye byerekana Hitler yakoze ibintu avaho Stalin yavuye wenda apfuye ariko yaramerewe nabi Idi Amin Dada yavuyeho Mobutu yavuyeho Mobutu avaho mwabigizemo n'uruhare mutera kiriya gihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo Blaise Compaore yavuyemo Al Bashir muri Sudan yavuyeho Ben Ali muri Tunisia yavuyeho mbibutse ko Ben Ali ajya kuvaho ari umusore Mohamed Bouazizi wasanze akarengane gakorerwa igihugu cye n'abaturage nawe ubwe gakomeye cyane ahitamo kwitwika ariyahura ibyakurikiyeho imbaga z'abaturage zuzuye imihanda yose ubu Ben Ali yakijijwe n'indege indege zitahaba bari kumufata imana yonyine n'izi ibyo bari kumukorera namwe rero mugenda mukora ibi ngibi ntanze ingero nke cyane namwe mugenda mukora ibi bintu hari ikintu mwagombye gutinya kandi mbona mutigeze mutinya ariko mwagombye kugitinya uburakari bw'umuturage wahuye n'akarengane ndengakamere kugeraho mujya gusoresha n'ibiribwa by'ibanze capati n'irindazi mujya kurisoresha mwatanze amafaranga
arenga za miliyoni muri za visit Rwanda munyereza inkunga z'amahanga ababihakana bazambaza igihamya tuzabikira no kuri YouTube babibone Rwanda rwanyereje miliyoni 190 z'amadolari z'inkunga zagiye he zari kuba zarubatse ibikorwa remezo aba bangabo ba David bose bari mu gukoramo nabo bakobwa kugera mu masambanye nabo bakajya gukora kandi bakibeshaho igihugu kigatekana abaturage bakamera neza nta kindi duharanira atari kubona umuturage uburenganzira bwe bwubahirizwa mu buryo bwose bubaho ibi rero ari naho ngiye kurangiriza nimutabikora abanyarwanda ubwabo bazabikora bazabamburiza imbaraga mufite bazabikora kuko ubwo bukene mukoresha mu bantu ba mbere bugwaho n'abaturage ariko menye ko igisirikare cyanyu n'igipolisi cyanyu nizo maneko zanyu zikomoka mu baturage abo mwicisha inzara n'ibene wabo ari naho njye nibaza niba mufite ubwenge mu byo mukora reka nekira ahangaha no kuvuga nabi nshimire abakomeje kudukurikira no gukomeza kuduha ibitekerezo ubutaha ndumva tuzafata akanya tugashimira abatwandikiye kuko barahari benshi kandi ndizera wenda ko tuzaba twabonye n'abandi batumirwa bazaza bakifatanya natwe ariko ndagira ngo umuvandimwe ngabo n'umuvandimwe Kayitare mwese mbashimire mbaragize Imana mu buzima bwanyu bwa buri munsi kandi Imana ikomeze tuyobore mu rugamba twatangiye naho ubutaha murakoze cyane. Oh.